Twongeye kubasuhuza cyane, nshuti za King Love TV. Turabasuhuje cyane mu by'ukuri, kandi dukomeje kubashimira ko mudahwema gukanda subscribe, comment, share ndetse n'ibindi. Turasuhuza cyane abari ku mpande zombi z'isi mukurikirana King Love TV. Rero mu by'ukuri uyu munsi noneho tubazaniye inkuru y'incamugongo, aho bigaragara ko uwitwa Rudakubana Paul yitabye Imana, akaba azize urupfu rutunguranye. Urupfu rwe rukaba rwamenyekanye ku isaha y'isaa 5, rukaba rwatangajwe na mushiki we, ariko ikinyamakuru King Love TV kikaba kiri gukurikirana andi makuru yihuse kandi yimbitse. Urupfu rwe rwatunguranye, ntabwo byigeze bigaragara arwaye cyangwa se mu kimwe arembye, ariko kugeza ubu ngubu mu by'ukuri turabamenyesha yuko kugeza ubu Rudakubana Paul yitabye Imana. Kugeza ubu tukaba tuvuga ati: "Imana imuhe iruhuko ridashira." Rudakubana Paul n'abavandimwe be babiri ni abagabo babanaga n'ubumuga bw'ubugufi, ni abagabo bamamaye cyane ku mbuga nkoranyambaga, cyane nka YouTube, basuwe n'ibinyamakuru byinshi kandi bitandukanye. Muri screen zanyu murabonamo uyu mugabo, benshi ngira ngo musanzwe mumuzi. Ni abagabo bamamaye cyane ku mbuga zombi, haba YouTube, Instagram, WhatsApp, Facebook, Twitter ndetse n'izindi mbuga nkoranyambaga. Ku ma TikTok iyo wayifunguragaho wahingukiraga kuri uyu mugabo. Rero mu by'ukuri murabizi yuko aba bagabo bakundiwe cyane mu mvugo zabo bavugaga mu buryo busetsa, ndetse kandi iyo batwengaga cyangwa se baseka, basekaga mu buryo bwiza cyane butunguranye. Aba bagabo mu by'ukuri bashimishije benshi batandukanye, baramamaye mu kubera ibiganiro byabo, mu miganire yabo benshi bafataga nk'urwenya. Rero kugeza ubu mushiki wabo akaba ariwe washyize inkuru hanze y'uko uyu muvandimwe we Rudakubana Paul yitabye Imana. Inyarwanda iri kubikurikirana, ndetse kandi hari amakuru y'ibanze yashyize hanze. Rero bavandimwe, twongera kubibutsa kujya musenga, mukinginga Uwiteka, kandi buri munsi mukitwara neza kandi mukitwararika, mugatekereza ko uwo munsi mufite ushobora kuba ari wo wa nyuma. Rero mu by'ukuri kwamamara ntibisaba uburebure ndetse n'ubushongore runaka, isura nziza ndetse n'ibindi. Aba ni abagabo bamenyekanye hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Baramamaye bikomeye cyane, ku buryo hari abifuzaga kwamamara nkabo ariko bikanga. Hari benshi bashatse no kuba baryana ifoto n'aba bagabo batatu, ariko ntibabigezeho. Aba ni abagabo basusurukije benshi batandukanye. Mu by'ukuri inkuru yabo cyangwa se ikiganiro cyabo, iyo habaga ari nk'ikinyamakuru cyabasuye, nta muntu watambukaga kuri icyo kiganiro atakirebye. Kugeza ubu bamwe bari kuvuga ati: "N'ubundi yarashaje", ariko nkatwe tukareba ntiyarashaje kubwo gutabaruka, ariko kubwo Imana yamukunze kuturusha, ubwo niko bimeze. Rero tukiri aho ngaho, inkuru tuyisubikiye aha, ariko twongera kubibutsa yuko amakuru akomeza kugenda amenyekana, muraza gukomeza mu nkuru irambuye. mukabona neza urupfu rwa Rudakubana Paul, ndetse kandi mukomeze kwihanganisha umuryango usigaye. Rero murakoze cyane kumva inkuru yacu, ndetse kandi tubasaba gutanga commentaire mu gihe mubona dusohoye inkuru. Rero ikaba ari YouTube channel igiye kujya ibagerera ku bihangano byinshi bitandukanye, ndetse no ku nkuru nyinshi zitandukanye. Hano mu Rwanda hari ibinyamakuru byinshi bitandukanye, ariko ndakumenyesha yuko ugomba kwizera King Love TV, ikaba izakugeza ku makuru meza kandi ikayakugerezaho ku gihe. Turabasezeye cyane, gusa twongera kubibutsa yuko ubaye ufite inkuru runaka ushaka kutugezaho, uduhamagara ku iyo nimero iri munsi aho. Uraduhamagara ukatubwira inkuru yawe uko imeze, aho uherereye, tukakugeraho inkuru yawe tukayishyira hanze. Turabashimiye cyane. Mushaka kudukurikirana ku zindi mbuga nkoranyambaga, mwanyura kuri Facebook, dukoresha page yitwa King Love Comedian Rwanda. Hanyuma kuri Instagram ni King_Love_Comedy. Kuri Twitter dukoresha King w'i Rwanda. Hanyuma kuri TikTok naho tubanyurizaho videwo nziza cyane zisekeje, ureba ugasusuruka wumva, naho dukoreshaho Comedian King Love. Ku zindi mbuga nkoranyambaga iyo winjiriye rumwe n'ibindi ubiboneraho. Turabashimiye cyane kubwo kuduha umwanya mukumva ikiganiro. Your boy King Love, yeah man, gangest.